Ikibazo mu Rwanda si amatora muri RMC, ntabwo ari cyo kibazo gihari. N'abandi dufatanyije mu ruhando cyangwa se muri iyi gahunda yo guharanira impinduka ku miyoborere y'idini ya Isilamu mu Rwanda, birumvikana turandika. Bariya bashehe baramutse ari abantu bafite idini cyangwa bari ku idini, birashoboka kuko nabo bashobora kuba barambiwe ibibakorerwa, bakumva ko inzira bacamo ari ziriya. Turanamwandikira, tukamwereka ibyo tunenga n'ibyo tumusaba. Ntabwo birumvikana kuva ubuyisilamu bwabaho ku isi yose, tureke no mu Rwanda. Uwo mutima bafite bihita bigaragaza aba bantu koko icyo ari cyo. Ntabwo rero Inkotanyi zavuze ngo ducitse intege, abantu ntibatwumva, baratwita imihirimbire, inyenzi, Inkotanyi n'ibindi nk'ibyo. Ahubwo bakomeje gahunda zo kugira ngo bumvikanishe impamvu yabo yo kugira ngo babe barwana cyangwa baharanira uburenganzira bwabo. Natwe ingamba zo gukomeza kumvikanisha turazifite.